Inzira iraruhije kuyinyuramo, ntibyoroshe. Iyi nzira iraruhije. Salama, bite? Umeze neza se? Uba mana nyine, hari umuntu warundangiye ngo inzira ijya mu ijuru, wahandangiye. Ni ibintu byoroshye cyane. Urabona umanutse hano, ahangaha muri mpakwereke neza. Uramanuka hano, ukata hariya hepfo, wongere ukate wikatishe epfo, urabona inzira imanuka mu gishanga. Unyura urahita wikubita mu muhanda. Ndaharuzi. Uhita kugera ku muhanda, ukomeze iriya nzira, uriya muhanda ureba niba uza kukugeza mu ijuru. Ureba uwo nguwo. Urakoze cyane. Katsimbukire. Inzira iraruhije kuyinyuramo. Ubundi kugira nyoboza, hari ahantu nyine bandangiye ngo hari inzira hari hakurya ijya mu ijuru, ngo nyine ndi kuyoboza. Urahazi se ahubwo? Aho ndahazi cyane. Ubangezayo se? Ni si 100 se? Ni 100 rwose, ntari. Nari kani icaraho nanagutwara. Yesu! Twagiye. Twagiye. Abasare ntibabishobora, umuhengeri mu nyanja ni mwinshi, abantu nabo ni benshi. Jesus is Lord. Inyanja ni ngari. Cyuya cyaje impamba, ntabwo ntagize kamanzi nanarya, ariko ubu pasiteri ntabwo yambeshye. Ni inzira ijya mu ijuru. Ubu aka kanya ubu igihe nazengurukiye nakase hirya no hino, nzenguruka Ndera yose, ndagenda mu mujyi wa Kigali, ndazamuka, ubu simba nahageze. Pasiteri ashobora kuba yaratubeshye. Cyuya cyaje, inzara ni yose. Kankomeza ariko. Neye nabajije hirya no hino, ntako nagize. Ubu koko ndabigenza gute? Umva sha, bite byawe? Nguhe kwirindazi. None se mwibarize, urampa igitekerezo? Ari iyi nzira iyi nini n'aka gatoya niyo ifunganye, nyure he? Nyure aha ngaha? Yego sha, urakoze. Nari kubigisha. Uyu mwana duhuye azi ubwenge. Dore urabona hahandi pasiteri yavugaga na za shyamba z'inzitane, nizo tu nizo. Gusa uyu mugabo uyu nawe yaje gushaka Imana. Noneho ndakubonye nawe nibwo waje gushaka. Waramutse mugabo. Waramutse. Waramutse neza. Basigaye batanga ngo ni Chess Corona. Chess Corona. Mumeze mute? Ni sawa, ubu uri wa Muri mu mugabo. nzitane se no mu Kugenda kujya mu nzitane, mperutse kujya mu rusengero ahantu, pasiteri aratwigisha ngo kujya mu ijuru ni mu nzira ifunganye. Nahereye hirya no hino, nabajije n'abana batoya n'abakuru n'abakiri bose, niga n'igare, nateze n'igare buriya, ndaza, ariko inzira ijya mu ijuru rwose byanuyobeye. Naje hano mu nzira gafunganye, dore ngaka niko konyine umwana ndangiye bwa nyuma na nyuma rwose. Noneho ndakeka ngiye kuhagera. None se aba Waba ariho bana uvuye? Aba bana bakweretse ubu noneho bivuze ngo ngira ngo mvuye mu ijuru. Niko naketse. Hari umuntu wabonye wagiye mu ijuru akongera akagaruka? None se ubundi aba bana bakubwiye ko iyi nzira igera mu ijuru cyangwa igera free zone? Kandi ese ubu nayobye nanone? Kandi nawe utaniye n'abandi njya mbona. Hari abantu benshi bajyana amatwi mu rusengero, akaba arimo neza neza bayafite, ariko ubwenge n'imitekerereze yose biri byibereye hanze. Ubu inzira ijya mu ijuru, nubwo ifunganye, ari ukunyura mu mahwa n'inzitane, ni iyi ngiyi ikata aka kayira. Do ngaka ngaka kari mu ishyamba kagera hano hakurya. Ariko wa mugabo, ubu ntabwo nawe wasinze, nagwanye n'ibiyobyabwenge? Sinda gute? Uzi ikintu Bibiliya iba ishatse kuvuga ku nzira ifunganye? Kagira inkuru. Iba ishatse kuvuga ngo urabona abantu bamwe ku nzira ifunganye ni iki, cyangwa inzira y'igihogere ari ijyana abantu kurimbuka. Ubundi abantu gusambana ni urugero, sibyo? Gusambana byonyine nta muntu uba utabyemerewe n'uburenganzira bw'umuntu, ariko impamvu tubereka ni uko tuzi ko ari icyaha. Ayé mi Urumva, tèmi. bamwe niba bafite igihogere cyo kwigira akadirake, bakajya ahandi hantu hose, ni urugero, sibyo? Bakajya gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Twebwe impamvu tubyanga ni uko ari inzira ifunganye nyine. Icyo ni icya mbere. Ubundi ibyaha biraryoha, bimeze nk'umuhanda munini cyane. She what? Turi kugendana. Ndakumva. Iyo umuntu yarashe boro, uri kumva yarashe boro, abantu ameze neza. Ariko impamvu abantu bizera Imana cyangwa bashaka kujya mu ijuru batajya muri izo gahunda zo kurasa amaboro, niyo nzira ifunganye. Banyura mu buzima bw'amahwa n'ingorane no kwizera. Ubu rero tuvuga ko ari njye wabyumvishe nabi. Wowe wenyine se? Hari n'abandi bantu babyumva nabi. Uzi nazengurutse hirya no hino, nakatakasa mu makaritsiye hano hirya no hino ngo ndi kujya mu ijuru. Karitsiye zose zifite utuyira dufunganye, ariko inzira ifunganye yonyine ijya mu ijuru niyo kwirinda ibyaha. Kansubire.